abantu mwese mwumva ururimi rw'ikinyarwanda, abantu mwakunze Aloys Habi by'umwihariko mbitse inyandiko nyinshi, indirimbo nshyashya duherutse gushyira hanze ndetse n'amashusho yayo. Reka mbasuhuze kandi mbiyegereze muri aka kanya tugiye kuba tuganira. Hanyuma ibyo wumvise nibyo, navukiye amezi 12. Mama rero bari bamuroze mu yandi magambo, bituma ntinda kuvuka hazamo ibibazo byinshi. Uko nahise mpfa ndetse na mama ahita apfa. Ndi wa mwana wari ugiye guhwana na nyina mvuka. Batangiye kundera bisanzwe, haje kugaragara rero igihe umwana aba atangiye kuvuga data, igihe umwana aba atangiye nyine kugutobora ngo avuga amagambo, nibwo jewe hatangiye kumvikana ko ndi ikiragi cyangwa se mfite ubumuga bwo kutavuga. Iby'amatwi yawe atarumva, iby'amatwi yawe atagiye anyumvaho ku bindi bitangaza makuru, nibyo nje kukubwira uyu munsi. Mwagiye mukurikirana ku mbuga nkoranyambaga kuri social media zigiye zitandukanye, ariko ibyo bintu ntimurabyumva. Uyu munsi rero nibyo ngiye gushyira hanze, bivuge byose kandi ndabizi ko muraza kunezerwa kurushaho. Ndetse inyandiko nyinshi zuzuye ibyo wambwiye, uko ugenda ukora ngenda mbivivura, ariko icyo nabonye nujya ubasha kubeshya, kuko aho ugejeje ubereye amashimwe. Iyi ndirimbo ndirimba ntabwo ari iya nyuma, ntabwo nzaceceka kandi ugikora. Reka banze suhuze abantu mwese aho umugiye muri mu bice bigiye bitandukanye, abantu mwese muri mu gihugu cy'u Rwanda ndabashuhuje, abantu bari hirya no hino mu zindi mpande z'isi zitandukanye, aba diaspora, abarundi, abantu mwese mwumva ururimi rw'ikinyarwanda, abantu mwakunze Aloys Habi by'umwihariko mbitse inyandiko nyinshi, indirimbo nshyashya duherutse gushyira hanze ndetse n'amashusho yayo. Niyo mpamvu ntangiye mbasuhuza, mbifuriza amahoro adatangwa n'amafaranga twakoreye, amahoro adatangwa n'amashuri twize, amahoro adatangwa n'amazu meza twubatse, amahoro adatangwa na famiye dufite zigiye zikomakomeye muri iyi si, ahubwo amahoro ava mu gihugu cy'ijuru, amahoro atangwa n'Imana. Ayo niyo nifurije abantu mwese mwankunze, abantu mwese mwakunze Aloys Habi n'ibihangano byanjye byose, uko Imana yagiye ibinyuza kuri nge kugira ngo ibwire abantu bayo. Hanyuma rero ushobora kwibaza ngo kubera iki dufashe uyu mwanya, ari ibintu byinshi tugiye kuba tuganiraho kuri no channel ya Aloys Habi, ariko kandi hari ibintu byinshi wagiye umenyaho, hari n'ibyo utigeze umenya. Hari ubwo wagiye wumva amakuru yanjye atandukanye mu bindi bitangaza makuru, ariko uyu munsi hari ibyo utigeze wumva ugiye kumenya noneho. Niyo mpamvu ngusaba gukurikirana neza kugira ngo urangize iki kiganiro, kuko uraza kumenya noneho byimbitse ibyo utigeze wumvisha amatwi yawe ku bindi bitangaza makuru wagiye umbona. Ni amahirwe n'umugisha kugira ngo tujye dukomeza kugenda tubana muri byinshi bitandukanye unsobanukiwe, kandi ni umunezero gutangirana nanjye kugira ngo tujye dukomeza tubana kandi ndabigushimiye. Hanyuma rero tugiye kwibanda ku buhamya bwanjye, ndetse turaza kuvuga kuri cano, ndetse tuze no kuvuga ku kijyanye n'ibihangano muri rusange. Ariko reka dutangire neza turi imbere y'Imana. Ariko nanakubwira ngo ukimara kubona iki kiganiro, wowe wankunze, wowe wakunze ibihangano naririmbye, by'umwihariko harimo mbitse inyandiko, indirimbo iherutse kujya hanze ndetse twakoreye n'amashusho yayo, ndetse n'izindi ndirimbo harimo mu mugambi ndetse na irabaze, n'izindi nyinshi zigiye kujya hanze. Nanakubwira ko kugeza kuri ubu Aloys Habi ari umuhanzi urimo uragerageza no gufasha abandi bahanzi mu bushobozi bwe, kandi mu misi mike nk'uko mwagiye mubibona mu bindi bitangaza makuru bigiye kujya hanze. Hanyuma ibyo byose nibyo turi buze kugenda rero tugarukaho, ariko reka tubanze dusenge kugira ngo Imana igende idufasha, kandi mu byo turi buvuga aha ngaha igende itubera umuyobozi mwiza. Uwiteka Mana igira neza, uri Imana ikomeye cyane, nawe mwisi muhwanye urirengeye cyane,
kandi mwami nta kiriho kitariho kubera impamvu zawe, nta n'ikiba kitaba kubera impamvu zawe. Ndagushimiye umugambi mwiza watugizeho kuva mu bwana bwacu. Wabwiye Yeremiya ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko. Ibyo ngibyo kandi urongera uranamubwira ngo nagushyizeho kugira ngo ube umuhanuzi uhanurira amahanga. Byanyumvishije ko tutariho kubw'impanuka, ahubwo hari impamvu ikwiye nyayo wadushyiriyeho. Urakoze, ndagushimye rero. Turaha ngo dutambutse ibyawe uko bikoranye natwe, turinde kongera cyangwa ngo tugabanye, kandi uru rugendo niwe warutangije ni nawe uzarusohoza. Uri boss wacu kuri uyu murimo kandi turabana mu rugo. Urakoze, ndagushimye. Turirukana Satani uburyo bwose mu izina rya Yesu. Wumve gusenga kwanjye kandi wongere kumanuka kubana nanjye. Sengeye abantu bose bakunze Aloys Habi, sengeye abantu bose bakunze Mbitsi Nyandiko, abantu bose bakomeje gukunda ibihangano byose. Mwamuntu ubahereza umugisha. Abafite ibibazo bitandukanye, warambwiye ngo icyo nzajya ngusaba cyose uzajya ugikora mu izina ryawe nkwizeye. Ndakwizeye rero, impumyi nizihumuke, abarwayi nibakire, abafite imitwe idakira nikire mu izina rya Yesu Kristo. Kubwo kumva ubutumwa bwiza bakabuha agaciro, abafite ibibazo, abarwaye za ndwara zazinda abaganga bahebye, mwami abo nibakire, kandi umuntu uzumvira isengesho akaryizereramo, mwami gukora kwawe kuzagaragare. Urakoze kuri kumwe natwe rero, n'abakunzi bambitse Inyandiko n'abakwizera bose muri rusange mu izina rya Yesu. Urakoze, icyubahiro n'ikibi cyo mu isi no mu ijuru. Amina. Yes, Imana ishimwe rero, kandi Imana ihabwe icyubahiro. Tumaze gusenga, ariko nkubwira ngo aho uherereye ndagusaba gukomeza kubana nanjye, kuko tugiye kuganira iby'amatwi yawe atigeze yumva ku mbuga nkoranyambaga, aho mwagiye munkurikirana hose hatandukanye, kandi tugiye kuvuga amakuru yimbitse neza. Hanyuma rero nkubwira ngo ndagushimiye cyane kubw'urukundo wanyeretse, gukora subscribe ndetse no gusharinga ibintu bitandukanye nagiye nkora. Muraba agaciro cyane. Ngira ngo umusaruro uyu munsi uhari mu ndirimbo mwakunze Mbitsi Nyandiko nuko iri hafi gukabakaba mu bihumbi 400. Ntabwo rero ari imbaraga zanjye, ni imbaraga z'Imana, kandi ndabashimiye cyane uburyo mwayirebye ndetse n'uburyo mwakomeje kugenda munyandikira ndetse munasaba video yayo. Video yayo rero murabizi ko yageze hanze mu minsi mikeya ishize, nabwo nayo ubwayo irimo irakabakaba mu bihumbi 30. Urumva ko mu by'ukuri muraba agaciro cyane, kandi murabo kubahwa. Imana igibaho umugisha kubwo gukomeza kunshyigikira. Subscribe ni nyinshi cyane, murimo murazikora muri beshi, kandi muri kugenda musharinga. Ibyo byose nago mfite ngewe icyo nabaha usibye kubazirikana ku mutima, ndetse no gukomeza kugenda mbasengera keshi, kugira ngo Imana ijye igenda namwe ibashyigikira mu bikorwa byanyu bya buri munsi. Reka rero dutangirane ikiganiro tugenda tuganira. Amazina nitwa Aloys Habi, niyo mazina ari kuri YouTube channel yanjye, ni nayo mazina nitwa mu murimo wo kuririmba ndetse nivuga butumwa. Hanyuma Aloys Habi no ku social media niko nitwa, ariko hagenda hiyongeraho 250 kuri Facebook, kuri Instagram, kuri Twitter, kuri TikTok. Ahantu henshi uzambona uzagenda usangaho Aloys Habi 250, ariko kuri YouTube ho na Aloys Habi ari nayo mazina nkoresha mu buzima busanzwe. Nanakubwira ngo nubundi ukomeze kwishyigikira unakora subscribe, kugira ngo dukomeze kugenda. Wowe utwumvise bwa mbere nawe ukore subscribe, uhereze n'abandi, kandi Imana irabiguhera umugisha. Dukomeze kujyana mu mwanya umwe wo gushyigikirana ndetse w'urukundo, kuko ari by'Imana idushakaho. Nawe aho uzaba ukeneye abagushyigikira n'abagufasha, kubw'umuhate wo gufasha abandi, nawe Imana ntagizigera kwima abagufasha. Hanyuma mazina niswe n'ababyeyi, nitwa Aloys Habi ya mbere. Hanyuma Habi ya mbere niryo nahinnye, mvuga ko ari Habi mu rwego rw'uko hari abantu benshi bagiye bamamagara Habi. Hanyuma ndavuga nti reka nitwe Aloys Habi, n'abandi bose mborohereze. Hanyuma Habi ya mbere ndarihina, ndekeraho Habi, kandi byose nta kintu bitwaye. Hanyuma rero ibyo ngibyo ndabashimira ko ari izina
ryabagiye mu matwi, kandi icy'ingenzi ni ugukorera Imana kandi tugasengesha umwuka iteka, kuko mu by'ukuri gukora ibyo Data ashima n'ibyo Data ashaka nibyo bizatugeza mu gihugu cyo mu ijuru, kuko ariho tumaraniye imyaka myinshi, ariho twifuza. Hanyuma tugiye kuganira, wagiye wumva byinshi bitandukanye ku social media, ugenda wumva Loise Habibi amakuru atandukanye, yavukiye amezi 12 avuka ari ikiragi. Nibyo uyu munsi nje kubiguha neza, hanyuma tunaganire ku muziki ndetse no kuri channel bwite. Hanyuma navutse ku itariki 31 z'ukwezi navutse ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka w'1991. ngira ngo ndenda kuzuza imyaka 31, ntangire uwa 32 kuri 30 z'ukwa gatandatu 2022 nibwo nzaba nuje 31. Hanyuma aho icyo nicyo gihe naboneyeho izuba, icyo nicyo gihe Uwiteka yashimye ko nanjye nza hano kubw'umugambi, kuri kubera papa siye yashaka konza gusohoza misiyo yiwe hano ku isi, hanyuma igihe cyagera ngafata ibihembo ngakomereza n'ahandi azabishima. Hanyuma ibyo wumvise nibyo, navukiye amezi 12. Ndagenda ngerageza gusobanura akantu ku kandi kugira ngo ubyumve neza. Navukiye amezi 12, ariko hari icyari cyabiteye. Mama yasobanuriye ko bari bamuroze antwite, hanyuma ubwo burozi nibwo bwatumye ntinda mu nda. Ababyeyi babizi bazi ko umudamu twite bamuzinga ndetse n'andi marozi igihe ntabasha kumenya. Mama rero bari bamuroze, mu yandi magambo bituma ntinda kuvuka, hazamo ibibazo byinshi. Hanyuma ku iyo tariki 30 z'ukwa gatandatu isaa 5 z'ijoro nibwo mama yashyize hasi, nibwo yaranyibarutse, ariko haba ikintu kidasanzwe kuko nahise mpfa ndetse na mama ahita apfa. Ndi wa mwana wari ugiye guhwana na nyina mvuka. Hanyuma mwuko gupfa namaze iminota 30 ntarinyeganyeza ndetse na mama atarinyeganyeza, ku buryo abantu bari baraho bahamyaga neza ko twese dupfiriye rimwe. Abarira birumvikana bari barize, urumva ko byaragahinda kenshi ku muryango ndetse n'inshuti n'abaturanyi. Ariko Uwiteka kubera umugambi mwiza aba afite ku muntu ntabwo yigeze abyemera, ahubwo yarari gutunganya neza, yarari gushyira neza ku murongo. Arimo aramvugaho izindi nyandiko nyinshi muri icyo gihe nari ndahacecekerwa. Hanyuma arambwira ngo mwana wanjye zuka, nuko ndazuka, ndetse na mama aramuzura. Twese dusa nkaho twongeye gukangukira rimwe, twazukiye rimwe. Hanyuma impundu zirongera ziravuga ku bari bihebye. Hanyuma nakuze, navutse ntago nigeze ndira. Mu kuvuka kwanjye murabizi ko muri rusange iyo umwana avutse ararira, nibyo abantu twese tumenyereye, ariko ikidasanzwe nge ntabwo nigeze ndira kuko naravutse nyine mitampfa. Hanyuma ntabwo nigeze ndira nkuko abandi bana barira, ndetse no mwuko kuzuka ntabwo nigeze ndira. Nabwo nakomeje ubwo buzima bwo kubaho, banyakira nkuko bakira umwana n'ubundi bisanzwe, ariko ntabwo nigeze ndira mvuka. Hanyuma batangiye kundera bisanzwe. Haje kugaragara rero igihe umwana aba atangiye kuvuga data, igihe umwana batangiye nyine kugutobora ngo avuga amagambo, nibwo jewe hatangiye kumvikana ko ndi ikiragi cyangwa se mfite ubumuga bwo kutavuga. Hanyuma aho rero niho ababyeyi batangiye kujya bavuga bati nyamara uyu mwana wacu turabona azaba ikiragi cyangwa se turabona afite ubumuga bwo kutavuga. Hanyuma njya nibuka ko mama rimwe yigeze kubwira papa ati kandi kuko niwe wabibonye mbere nk'umubyeyi wambaga hafi, aramubwira ati kandi umwana wacu ndabona ashobora kuba yaravutse ari ikiragi. Papa aramubwira ati wintwikira umwana ntabwo ari ikiragi. Ntabwo byumvikanaga, suko yaramwanze cyangwa se agira amahane, ahubwo rwari urukundo rwo kumva ko atabyara ikiragi cyangwa se umuntu ufite ubumuga bwo kutavuga yaragize. Hanyuma ariko ibyo ntibyakuyeho ko n'ubundi nari ikiragi cyangwa se
sinari mfite ubumuga bwo kutavuga. Hanyuma byarakomeje rero mbaho gutyo, ariko bagerageza kumvuza. Mama yambwiye ko hari umuzungu wankurikiranaga w'umubirigi bitaga Mama Leta. Hanyuma uwo Mama Leta niwe wakomeje kumvura, ariko aza gusubira mu Bubirigi n'ubundi nakize. Hanyuma habayeho gukora kw'Imana, kuko nagiye mvuga ngenda mvuga kugeza uyu munsi. Murumva ko amagambo mvuga ari ku murongo neza, kuri gahunda, ntabwo ntegwa. Niyo nategwa ni bisanzwe nk'abandi bose, Uwiteka yagiye abikora. Hanyuma rero hari abantu benshi bagiye bambaza ngo wakize ryari. Nakize nkiri muto, ariko ibibazo bikomeza kugenda abinkurikirana, kuko ndabyibuka nakunze kuba ndi umuntu ucecetse cyane, ku buryo abantu benshi twakuranye badashobora kuba banzi nk'umuntu witonda cyane. Ariko hari igihe rimwe na rimwe nk'ibyo kuvuga byabaga biri kungora. Hanyuma Uwiteka yakomeje kugenda abana nanjye, akomeza kugenda anshyigikira, akomeza kugenda amvugaho, akomeza kugenda ampa izindi nyandiko nyinshi. Hanyuma nkurira mu muryango usenga, usibye ko mvuka batari bakijijwe, ariko jye ntangira kumenya ubwenge. Namenye ubwenge mama asenga, akijijwe cyane. Nkurira ku birenge byiwe, nza kugeraho nsobanukirwa Imana yanjye bwite, nza kugeraho nsobanukirwa Imana yahanitse ijuru nta muyedi ikoresheje, ikarambura iyi si dutuye nta kintu iyiteretseho. Iyo niyo nazije gusobanukirwa, iyatunze Abisirayeli mu butayu nta za supermarket zari zihari, igatekera mu ijuru ikabamanurira amanu. Iyo niyo naje gusobanukirwa. Natangiye gusenga nkiri mutoya, rero ndashima Imana kuko yagiye ibana nanjye muri ibyo byose, kandi ikampa kuyisobanukirwa kurushaho. Uyu munsi hari abo tungana bari gushayisha mu bintu bigiye bitandukanye, ariko Imana idakunda, Imana itishimira, ariko kumenya ubwenge bya nyabyo ndetse no kuva mu byaha ni ukujijuka, kandi kubaha Uwiteka niko kumenya ubwenge. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana riravuga ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Ntabwo kwiga amashuri menshi ariko kumenya ubwenge, ntabwo kwiga kugira amafaranga menshi ariko kujijuka. Oya, ahubwo kubaha Uwiteka arata nibwo bwenge, ndetse no kuva mu byaha ukazibukira, ukareka ikibi cyose, uko niko kujijuka. Imana rero yakomeje kugenda ibana nanjye. Natangiye kwiyumvamo impano y'ubuhanzi cyangwa se yo guhimba nkiri mutoya, kuva niga primaire mu mwaka wa 4, ni kera nko muri za 2004 cyangwa se na 3 niba nibuka neza, nibwo natangiye nandika imivugo. Nakomeje gufatiraho nandika imivugo, nza gukomeza nandika n'indirimbo. Mfite indirimbo nyinshi cyane, imivugo myinshi cyane nagiye nandika, kandi nagiye ngaragara ku ma stage agiye atandukanye mvuga imivugo ndetse nanaririmba. Haba aho nakuriye mu cyaro nagiye ndirimba, kandi Uwiteka yagiye abana nanjye kugeza uyu munsi. Ntabwo nari nzi ko nshobora kuzagera ku rwego ndirimba isi yose ibihumbi bigera muri 400 bikankurikirana. Iyo ni surprise y'Imana, na ari nayo mpamvu nciye bugufi mbashimira kuba mwarifatanije nanjye kumva ibihangano by'umwuka ndetse mukashyigikira. Hanyuma icyo ni igice cya mbere cyuko navutse ndi kiragi nkuko wagiye ubyumva. Hanyuma nize amashuri abanza n'ayisumbuye, hanyuma nza gukomereza ubuzima muri Kigali. Ubundi navukiye mu karere k'Ubugesera, mu murenge wa Ngeruka, akagari n'Ingeruka, umudugudu ni Kivugiza. Abantu baza aho hantu bahita bahamenya neza, ni hafi ku ishyamba rya Kibugabuga. Jya wumva indirimbo ivuga ngo Kibugabuga na Ngeruka ngo inka zaraharaye. Ni imisozi ibiri iteganye. Uwa Kibugabuga ni ishyamba rinini ryitwa Kibugabuga, n'undi musozi utuwe n'abantu witwa Ngeruka. Aho rero niho navukiye, niho Uwiteka yashimye ko nkurira, nicyo cyaro nakuriyemo, ariko ikagireba ko uyu munsi nzaba ndi Kigali. Ku itariki 5 z'ukwa 5 2015 nibwo nakandagiye muri Kigali nje gushaka ubuzima. Nari nararangije amashuri yisumbuye, hanyuma nza muri Kigali. Ntabwo byari byoroshye kuko byari intambara ikomeye. Itariki 5 z'ukwa 5 2015 nureba neza urasanga kuri kalendari hari kuwa 2 nibwo naje muri Kigali. Hanyuma ntabwo byari byoroshye kuko kuva iwacu aho muri Ngeruka kugera i Nyamata ku bantu bahazi
nafashe lift y'igare, ari umushuti wampaye lift ku igare angeza yarambwira ati urugendo rero sinakugeza kure kubera ko sinabona uburyo nza gusubira mu rugo. Hanyuma kuva Nyamata kurinda ingeri Kigali aho nahagenze n'amaguru. Urumva ko ndi umwe mu bantu baturutse mu cyaro n'amaguru. Mu by'ukuri iyi modoka ihagenda urugendo runini cyane, ngira ngo iyo uvuye i Kigali ugerayo neza hagutwara ibihumbi bigera muri 3. Urumva ahantu hatwara ibihumbi bigera muri 3 kuhagenda n'amaguru ntibyari byoroshye. Ubuzima bwari bugoye, ubuzima bwari bukakaye, ariko nkubwira ngo ahakomeye niho hava amakoma, kandi ahakomeye uri uyu munsi niho hazakugira icyo uzaba cyo ejo hazaza. Icyo nakubwira no kwirinda kwiyanduza. Icyo nakubwira iyo usomye muri Daniel 8 hariya ku murongo waho wa mbere ngo Daniel na bagenzi be bagambirira kutiyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Ngo Daniel ngo agambirira kutiyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Kutiyanduza, hari abantu benshi biyanduza, ariko mu by'ukuri iyo utiyanduje ukaguma mu murongo Uwiteka gushakamo bikugeza ku ntsinzi yuzuye. Yes, hanyuma rero nkomereza ubuzima i Kigali ku itariki 15 nibwo natangiye akazi k'ubustuwadi bwo koza amasahani muri hoteli bita Grand Legacy Hotel. Aho ndahava nza gukomereza kuri Ubumwe Grand Hotel, nza kuhava nkomereza kuri Onomo Hotel. Imana ikomeza kugenda ingirira neza kuko n'amafaranga yaratangiye kugenda azamuka. Ariko ibyo bice byose bitandukanye hari ubundi buhamya navuzemo hagati, ari nabyo nakubwiye ngo iby'amatwi yawe atarumva, iby'amatwi yawe atagiye nyumvaho ku bindi bitangazamakuru nibyo nje kukubwira uyu munsi. Hanyuma naje kumara igihe kinini muri Grand Legacy. Hanyuma biza kuba ngombwa ko mpava. Ubuzima bwaje n'ubundi kugenda bunkarira i Kigali, ariko nubwo bwakaze bwose hari abantu ngenda shimira cyane. Ndashimira umugabo Spiriye Habimana Spiriye na madamu n'umuryango we muri rusange kuko bamfashije cyane kugira ngo uyu munsi mbe ndi i Kigali. Hari uruhare rukomeye ntazibagirwa bakoze, mbashimira kugeza uyu munsi, kandi Uwiteka ajya akomeza agende abana nabo. Twahuriye i Kigali rero Spiriye duhurira muri hoteli Grand Legacy Hotel. Arankunda kubw'amaraso ya Yesu, arankunda kubw'ukuboko kwiza kw'Imana kwari kundiho, aza no kujya kunsura mu cyaraho nuruka. Yakomeje kubana nanjye mba hafi kuko hari nubwo naje kujya kubiwe, kandi yamfashe neza aho nari ngiye gusubira mu cyaro kuko aho nari naruhukiye kwa mukuru wanjye bari banyirukanye. Ariko mu by'ukuri ndashima Imana, kandi nabo barakoze kunyakira nubwo icyo gihe banyirukanye, ariko byari ngombwa ko nari ntangiye ikindi gice cy'ubuhamya. Byari ngombwa ko ngenda ngakura nkamenya Imana izi kurindira muri Kigali nta muntu kwitayeho, nkamenya Imana izi kurindira muri Kigali umuryango wakwanze, nkamenya Imana izi kurindira muri Kigali izi kugabura muri Kigali utagira akazi. Hari ubwo rero nigeze kubona bishobeye nza kugenda hariya 12. Icyo gihe nari nakoze urugendo rurerure, ariko ibintu byinshi nakundaga kubikora ncecetse kuko naravugaga nti sinagira umuntu ndushya, kubera ko niba umuntu angaburiye, niba umuntu antunze, sinajya no kumubwira ngo mama tike. Nashoboraga rero kuva za 12 nkazi Kigali gushaka akazi. Ni urugendo rurerure. Hari ubwo rero byigeze kubaho, urabizi ko hari igihe umubiri ucika intege kandi umutima ucyumva ugikomeye ku Mana. Ndabyibuka hari igihe kimwe nigeze kujya 12 hari kwa Masasa ahantu abantu bahazi, njyama munsi y'igiti. Na ahantu hari ubutayu abantu basengeramo. Urabizi ko ahantu hasengerwa mu bihuru cyangwa twe tukunda kwita mu butayu, nubwo nta butayu tugira mu Rwanda, ariko ahantu basengera hakunze kwitwa mu butayu. Aho nigeze kuharyama ndavuga nti ibyaba byiza ndumva napfa. Aho hantu nisabiye Imana ko yanyura aho kugira ngo nzandavure nibe, kuko numvaga mfite umutima wo gukomeza gukiranuka, numvaga mfite umutima wo kudahemuka, numvaga ntashobora kwiba, numvaga ntashobora gukora icyatuma Imana nyitera icyasha cyane. Ko mu cyaro nayoboye korali y'abanyeshuri bita Agape. Urumva nakijijwe nkiri muto cyane, kuva niga mu wa 2 segonderi nararaga amasengesho, nari nzakarago. Urumva ko guhemukira Imana
Imana nkajya gushayisha ntibyari byoroshye, nicyo cyatumye umubiri ucika intege. Ndavuga nti niba ibindi byanze nkaba mbuza akazi kuntunga i Kigali bikaba bikunaniye, ndaryama munsi y'igihuru, ndavuga nti cyaruta napfa. Ntabwo rero yigeze ibyemera, nararyamye ndasinzira. Abantu bajya baza gusenga bakagira ngo ni umuntu waryamye wafashijwe, kumbi igihe nasinziriye ndi gusaba komfa. Naje gukomeza numva ibindi birenge n'abasenga baje gusenga, biza kurangira nkangutse ndataha, mbona sinapfuye. Ariko Uwiteka ashimwe kubera ko agenda yagura inzira, agenda akora nk'Imana kugira ngo uyu munsi tube tumuvuga dushize amanga. Ngayo nguko rero ubuzima muri Kigali bwagiye bukara, ariko Uwiteka akomeza kugenda abana nanjye. Ntabwo rero nigeze ncika intege mu guhimba cyangwa mu kwandika indirimbo, nubwo numvaga nta kintu nzazimaza, ariko hari igihe navugaga ntubundi izi ndirimbo mpimba n'iziki nkabirwanya, ariko nabana umunsi navuze ngo ndabiretse sinzongera guhimba, saa 8 z'ijoro nkarota indirimbo, Imana ikamanurira indirimbo nkayandika. Ni ibintu rero Imana yagiye ibana nanjye, kandi yagiye impa ikimenyetso gifatika ko iyi mpano ari iyayo. Bundi kuza muri uyu murimo w'Imana no kubanza kumenya amakuru. Murabizi ko muri rusange amakuru ni ikintu cy'ingenzi. Hanyuma njyewe nakomeje kubona ibimenyetso bifatika kandi amakuru ahagije ko uyu murimo wo kuririmba ari Uwiteka wawumpamagayemo, kuko hari nagiye numva amakuru menshi agiye atandukanye, nagiye numva ijwi ry'Imana rimpamagarira kuririmba, nagiye numva imirimo ikomeye yagiye inshinga muri uyu murimo, ndetse buri munsi n'uyu munsi ndacyabyumva, aracyanyereka inzira. Ngira ngo muri ubwo buzima bwari bukomeye, ahantu hose najyaga gusengera naratambukaga, abantu bambona bati wowe uri umuhanzi, ati tubonye Imana ikwagura, ati tubonye ujya mu Bugande kuririmba, hari naho bambwira ati tubonye ujya muri Kenya, tubonye ujya muri Amerika kuririmba. Nanjye ubwanjye nijoro Imana ikansanga, nkabona ndi kuririmbira ibiterane bikaze cyane, nkabona imbere yanjye hari ndi nko muri Kigali Arena cyangwa nko muri Stade Amahoro yakubise yuzuye abantu baje kumva ubutumwa bwiza. Ibyo byose bikaba ibihamya by'uko Uwiteka ari kumwe nanjye muri uyu murimo, nubwo ibihe byakomeje kugenda bikomera. Hanyuma rero naje gukora indirimbo zigiye zitandukanye, ndetse nanahimbira abahanzi bakomeye indirimbo zigiye zitandukanye, kuko ndi n'umwanditsi w'indirimbo. Iyo ushaka ko nkwandikira indirimbo kandi ikaba nziza, ari indirimbo zitandukanye sindi buzivuge ku mpamvu z'abanyirazo bataba babimpereye uburenganzira, ariko hari indirimbo nyinshi mwakunze kandi nagiye nandika, ku buryo nawe ushaka ko nkwandikira indirimbo urampamagara kuri 0787277030 uraza no kuzibona, tuba twazanditseho, hanyuma nkakwandikira indirimbo nziza y'Imana, hanyuma ukabasha kujya muri studio. Kandi ndabizi ko iyo ari impano Imana yampaye kandi inshyigikiye kuva kuri 0 kugeza ku 100. Hanyuma rero ubwo buzima bwo guhimba nibwo nagumyemo, nanditse indirimbo, nagiye nkora indirimbo, ariko indirimbo nabashije gushyira kuri YouTube bwa mbere yitwa Irabaze, nyishyira kuri YouTube y'umushuti wanjye nari ntarabimenya, hari mu mwaka w'2016. hanyuma 2019 naje gukora indi ndirimbo yitwa Mu Mugambi. Iyo nayo ni indirimbo Imana yampaye ndi kugenda ndi mu muhanda. Ni indirimbo yakunzwe, ariko izo zose ebyiri maze kuvuga ntabwo nigeze nzikorera promotion, kuko nari nkitinya, numvaga kuririmba kwanjye naho byagera, numvaga nitinye, nkavuga nubwo Imana impamagara ikanyereka bihamya bifatika ko ndi umuhanzi cyangwa se nzayikorera ndirimba, ndi umuvuga butumwa mu buryo bw'indirimbo, ariko nkumva ndakitinye. Singe ku maradiyo nkuko bigenda, singe mu ma interview nkuko bigenda, sinkore promotion y'izo ndirimbo, ariko Imana yagiye ishyigikira, kuko uyu munsi uzikurikiranye usanga nazo ziri mu bihumbi. Urumva ko ugasanga yagiye igira nk'ibihumbi nka 3, igira ibihumbi 4, kandi ntako izo promotion. Uyu munsi hari indirimbo zikorerwa promotion zikabura n'igihumbi kimwe. Urumva ko nukushyigikira cyane kw'Imana. Hanyuma ndashimira mu ba producer, ndashimira Martin, nkashimira Peniel, nabo bagiye bamba hafi. Peniel yagiye ambwira tuzikwandika rimba, n'umuhanzi bukuru bari mu gihugu cy'u Burundi. Nawe ndamushimira cyane, burya nkunda gushimira kubera ko iyo umuntu yakoze burya ni byiza ngo ashimirwe. Hanyuma naje gukora indirimbo nyita Mbitsi Inyandiko, ni indirimbo nanditse mu gahe k'umugoroba, nayanditse ariko hari mu kwa mbere, nyandika ndi mu muhanda ndi kwitemberera, numva injemo ndaririmba. N'ubusanzwe ngira kwandika mu buryo bubiri. Imana indirimbo ndi kugenda
imesho cyangwa se ikamba indirimbo ndyamye ikaza ariko bishingiye ku ijambo ry'Imana mba narumvise cyangwa se ku byo mba niyumva mu mutima bifatika ku Mana. Hanyuma rero nandika mbitse inyandiko nza no kuyishyira muri studio ndayikora mu buryo bw'amajwi nyikorera muri studio i Remera niho nayitangiriye mu gukorwa kwambitse inyandiko. Ndakomeza kugenda nshimira abantu kugira ngo uziyumva muri iki kiganiro ajye yumva ko yakoze mu gukorwa kwambitse inyandiko. Ndashimira umugabo bita Arno Ntamvutsa, Imana imuha umugisha cyane kuko ntabwo twari tuziranye ariko mu gukora kwambitse inyandiko nibwo twamenyanye muri icyo gihe. Yemera ko nkorera muri studio yiwe, indirimbo iratangira, nta kiguzi yigeze anyaka, nagiye gusa kubw'ukuboko kwiza kw'Imana kwari kundiho. Arunaba umushuti wanjye kandi kugeza n'uyu munsi aracyari umuntu wanjye wa hafi mu bikorwa bigiye bitandukanye kuko ari muri bamwe mu bantu bageze iwacu mu cyaro aho nkomoka. Imana imuha umugisha. Nkashimira producer Marite kabisa, nawe wayikoze mu buryo bwiza kandi byatanze umusaruro. Hanyuma rero uyu munsi nkuko nabibabwiye ngitangira igeze mu bihumbi biri gukabakaba hafi 400 350 hafi 90. Urumva ko 400 biri hafi kandi muracyakomeje kushyigikira. Ni umugisha ku Mana. Hanyuma rero uburyo bwo kuririmba nuko bwaje, ngira ngo igice cyo kuvuka cyangwa cyanjye bwite twakirangije. Icyo kuririmba nacyo nuko ubuhanzi buteye. Uyu munsi rero ndacyakomeje kuririmba ibihangano bigiye bitandukanye. Uwiteka arimo arabisuka muri njyewe. Indirimbo nshya yamaze kurangira neza, audio tugiye kuyikorera video kandi Uwiteka aracyari kumwe nanjye. Nababwiye ko Aloys Habi ni umuhanzi uri kugerageza gufasha abandi bahanzi kuko kugeza kuri ubu mfite umwana umwe ukiri mutoya twarangije indirimbo ye nziza cyane kandi muzakunda. Ni umwana muto cyane w'umukobwa ufite impano yo kuririmba. Ni indirimbo izabanezeza cyane kandi ni indirimbo nziza. Twamaze gukorera na video izajya hanze muri iki cyumweru twatangiye, irajya hanze muri iriya weekend izaba yageze hanze. Hanyuma rero nanababwira neza ko nkomeza kubashimira kubwo kunshyigikira. Hanyuma Aloys Habi ni nako YouTube channel yitwa, muri uko gufasha abandi bahanzi bazamuka bafite impano. Ni nako nanjye mbakeneye mwebwe munkurikiranye kugira ngo mukomeze kumfasha n'inkunga zanyu n'amasengesho kugira ngo tubashe gufatanya gukora umurimo w'Imana neza mu buryo bunoze. Hari abandi bari gutera inkunga amasosiyete atandukanye, hari abandi bari gutera inkunga udutsiko tw'amabandi bakadutera inkunga, hari abandi bari gutera inkunga zo kugura ibisasu kirimbuzi, hari abandi bari gutera inkunga ibindi bintu bibi bitandukanye. Ariko mwebwe rata mwahisemo neza kuko mutera inkunga umurimo w'Imana kandi nayo izabashyigikira. Nukuri ndabihamya cyane ko nta wayikoreye uzikorera amaboko. Umugabo umwe muramwibutse neza ko yavuze ngo nari umusore none ndashaje sindabona umukiranutse arekwa cyangwa ngo urubyaro rwe rusabirize. Uko niko rero namwe ikomeje kugenda ibafata kandi niko ikomeje kugenda ibarinda, niko ikomeje kugenda ibana namwe kubwo kumvira umwuka no gukomeza gushyigikira umurimo wayo no gukomeza kukorana urukundo. By'umwihariko mutera inkunga abahanzi muri rusange baririmba gospel. Dukeneye ko umuziki wa gospel mu Rwanda ugera ku rwego ruri international. Uyu munsi Aloys Habi mukumva ngo afite igitaramo gikaze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yiteguriye ubwe. Ni by'agaciro gakomeye ndetse no mu bindi bihugu bigiye bikomakomeye ukumva Aloys Habi yagezeyo ndetse n'abandi bagenzi banjye batandukanye. Ni kuzamura neza idarapo ry'igihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no kuzamura idarapo ry'ijuru aho tuzaba turi hose mu mahanga. Imana rero ikomeze kugenda ibaha umugisha. Nakomeje mbabwira ko iyi channel n'ubundi yitwa Aloys Habi, niko muzagenda mubona yanditseho kuri YouTube. Hanyuma ni nayo mazina yanjye. Hanyuma ibihangano bitandukanye rero bizakomeza gutambuka kuri Aloys Habi, ariko nanababwira ko hari abantu nkanjye Imana yagiye igirira neza. Hari abantu bafite ubuhamya bufatika. Ngira ngo mwumvise ko navutse ndi ikiragi
ubwo buzima bwose, ubwo buhamya bwose n'inyandiko Imana yakomeje kugenda impa. Mu by'ukuri natangiye n'ubuhanzi nkiri mutoya, ariko mbura gushyigikirwa nkiri mutoya. Ibyo rero nibyo byanteye nanjye gushyigikira abandi, ndavuga nti reka mfasha nanjye abandi bahanzi, kuko hari abana baba bafite impano, baba bakeneye gushyigikirwa. Nibyo rero nka Aloys Habi nakoze, kandi nizera ko muri kumwe nanjye muzamfasha. Hanyuma hari n'abandi muba mufite ubuhamya rero, hari abandi baba bafite ubuhamya Imana yagiye ikorana nabo imirimo ikomeye cyane. Abo ngabo rero nibo tugenda tugeraho nka Aloys Habi tukabasura. Ibyo nabyo ni ibiganiro by'ubuhamya bitambuka kuri Aloys Habi, tukabasura bakavuga neza gukomera kw'Imana. Hari abandi baba bafite ubutumwa bashaka gutanga, ibyo byose ni ibyubaka umurimo w'Imana. Icyo mbabwira nuko ntacyo muzabona kuri Aloys Habi kitavuga ineza no gukomera kw'Imana. No kuvuga ngo iyi ni channel izatambukaho ibihangano bitandukanye, igacaho ubuhamya bw'Imana yagiriye neza nkuko nanjye yangiriye neza, ndetse ikanatambukaho ubutumwa bukomeye Imana yagiye ikora, cyangwa se abantu baba bashaka gutambutsa, ariko byose bigamije kubaka umurimo w'Imana. Reka rero mbashimire, ngira ngo ibyo byose muzagenda mubibona kuri channel ya Aloys Habi. Reka mbashimire abantu mwese mwatangiranye nanjye, mbibutsa ko kuri kamera turi kumwe na Muhindo Jean Paul. No umusore mu gukora amashusho neza, kandi ni umusore wabigize umwuga. Uwamushaka wese yaca kuri njyewe, nahita mumushyikiriza. Mu gukora amafoto ayakora neza cyane, mu gukora video z'indirimbo zigiye zitandukanye muzagenda mumubona mu mavideo yanjye agiye yanditseho izina rye nk'umuntu uzi directinga. Hanyuma mbabwira ngo mukomeze kugenda mudutera inkunga, mubana natwe mu buryo bugiye butandukanye. Murabizi ko hari icyitwa Habi Empire Talent, hanyuma iyo ikaba ikorera muri Habi Empire muri rusange. Akaba ari Aloys Habi n'ubundi uzakomeza kugenda mubana mu buryo bwose bugiye butandukanye. Imana yari ikomeze kubagirira neza, kandi Imana ikomeze kubashyigikira mu mibereho yanyu ya buri munsi. Mbabwira ngo turi kumwe, kandi n'ibindi bihangano bitandukanye biraje. Mukomeze gukomera ku Mana, kandi Imana ikomeze kubabera umuyobozi wa buri munsi. Reka dusoze dusenga nkuko n'ubundi twatangiye dusenga. Uwiteka Imana igira neza, turagushimye kubera ko uri umukozi w'umuhanga. Turagushimye ko wabanye natwe ukadushyigikira, kandi twavuze ibyo twabwirijwe nawe. Ukomeze abantu muri iyi minsi, ukomeze ubabere umuyobozi, kandi ukomeze ubabere umugisha, ubahe umugisha mu byo bakora bya buri munsi, kandi ukomeze kubaha gusobanukirwa neza iby'ijuru kurushaho, mu izina rya Yesu, amina.